iyo ukiri mu isi ukunda ijwi ry'ab'isi. Ikintu kikumenyesha ko uri uw'isi urayikunda, n'ikintu kikumenyesha ko uri uw'ijuru ukunda ijuru. Rero icyo ukunda kuruta ibindi nicyo ubyarwa nacyo. Imisatsi, amapantaro, ntimukambarane n'abagore, ntimukambarane n'abagabo. Ntabwo ari ipantaro, abazi n'amateka umugore niwe wambaye ipantaro bwa mbere ku isi. Si icyo nshaka kubigisha, kuko iyo myambaro tutambitse umutima, ndagira ngo mbabwire ko umwambaro wa mbere n'uw'agakiza uturuka mu muntu. Iyo utarambika umutima ucira imanza n'abatambitse umubiri, kandi hari ibintu mujye gushakira inyuma bidakwiriye kuba bihari. Ni gute umuntu wa kamere adakora imirimo ya kamere? Murajya guhana kamere ko yakoze imirimo ya kamere, aho kugira ngo mwigishe kamere kubyarwa n'umwuka. Rero niko n'abanikora babigenzaga, bahanaga ikosa ribaye, ntibahuguraga abantu babarinda kuba mu makosa. Yesu ahabwe icyubahiro. Tubahaye ikaze mu ijambo ry'Imana. Nanone ni IRERA REHOBOTH TV kuri mwene so Aniceth Niyomugabo. Reka dusome ijambo ry'Imana nanone mu rwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'Abayefeso, igice ni icya 6. Turasoma duhereye ku murongo waho wa 10. Abefeso igice cya 6 umurongo wa 10 haravuze ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Murongo wa 12, kuko tudakirana n'abafite amaraso n'imibiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Murongo wa 13 ariho dusoreza, nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Mwakire neza iri jambo ry'Imana. Dusoma mu gitabo cy'Abayefeso, bakunze kubana natwe, buribuka ko twahereye mu gice cyaho cya 4 tureba ni gute umukristo yabaho. Dusanga bwa mbere agomba kubyarwa n'Imana, kabiri mu buryo bwo kwizera agashaka abandi basangiye kwizera bagafatana amaboko. Nicyo Pawulo yavuze, yaravuze ngo uko mubonye ya minsi yegereje mujye murushaho guhurira hamwe kugira ngo mwaturirane impamvu z'ibyiringiro byanyu. Ikindi mubwirane aya magambo kugira ngo muhumurize imitima, muririmbe na zaburi kugira ngo hatagira uwacu usigara agaheranwa n'ababisha. Wagiye wenyine aracogora, gushyika biramugora, n'iyo urugendo rubaye rurerure ararambirwa akaba yasubira inyuma. Niyo mpamvu ukeneye gufata amaboko mu buzima bwo kwizera, ariko hejuru ya byose turebere kuri Kristo. Dusomye rero igice cya 6 cy'urwandiko rwandikiye Abayefeso. Nk'uko nabibabwiye mu gice cyabanje, Efeso hari ahantu heza, ariko kandi nshaka kuvuga ibyaharanze tutavuze mwakira gice cya 4. Bwa mbere habaga abantu biswe Abanikorayiti. Abanikorayiti ryari itsinda ryarwanyije ubutumwa bwiza, n'uyu munsi rirahari. Kabiri habaga irindi tsinda ry'abitwaga Abaseretusi, baturuka kuri uwo mugabo witwa Seretusi. Ndahamya ko ari nabo babaye imbaraga z'Abanikora. Mu bisanga mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana igice cyaho cya 2 havuga iri torero ry'Abayefeso. Kimwe mu bintu Imana yabashimiye, banga inyigisho z'Abanekorayiti, zo Imana nayo yanga. Izi nyigisho z'Abanekorayiti zari mu bihe byiciro. Nk'umukristo maze kubyarwa n'ubutumwa bwiza, umuntu maze kwizera Kristo mwami n'umukiza, ubigenza gute uhuye n'abantu nk'aba bari muri Efeso? Bwa mbere Efeso batangiye batazi Imana, ariko bituma umuhamagaro w'Imana bari muri Pawulo amara y'imyaka 3 abwiriza urugo ku rundi, ababwiriza ibyo kwizera. Bwa mbere yababwiye ibyo gushishikarira kurwana intambara y'umwuka wera, ndaza kubigarukaho. Yababujije kurwanira mu mubiri, abibutsa ko urugamba rwose barimo ari urw'umwuka wera. Imana ibaha umugisha. Iyo tuvuze ejo fizikare ntihabaho, ejo hazaza ntihabaho, hari aharangiye. Kuko dushobora kuvuga ngo musubize amaso inyuma ugasubira mu byo wanyuzemo, ariko kuvuga ngo ubura amaso urebe ejo ntushobora kuhareba ngo uzabone ibiricyo. Ariko spirituellement iyo tuvuze ejo hazaza tuharebera mu mwuka, Imana ikaduha amashusho y'ibiriyo, bigatuma tudaterwa n'ibihe, kuko nta muntu w'Imana utungurwa keretse iyo wabaye mu Mana utayoboza umwuka wera. Rero kurwanira mu mubiri bituma utsindwa kandi ugatungurwa. Kurwanira rero mu mwuka wera bituma unesha, kuko umwuka ni intsinzi. Kabiri
ibibabaza umubiri ntibigucogoza kuko umubiri uri iwabo, umwuka wera turasiganwa tujya mu ijuru. Rero bikubera imbaraga zigutwara mu rurembo rw'abera. Ikindi cya gatatu, umwuka wera agorora amafuti y'abantu. Mu magambo hari ibyo tuvuga, nk'ubu abadukurikirana bari mu Bugiriki, Imana ibahe umugisha ko mutwumva, bazi iyo ubara mu Kigiriki nk'uko tuvuga ibanza bo bayita arufa, hanyuma zedi bakayita omega. Iyo dusenze rero tuvuga ngo uri arufa na omega, Abagiriki baraduseka kuko ubwo iyo Mana tuba tuyisinyajwe. Ariko spirituel micyo tuba dushatse, umwuka arakigorora kikagera imbere y'Imana bivuga ngo nibanze ni nayo herezo. Nari mbitangiyeho urugero ko umwuka bigorora, ntabwo Imana yagera, ntabwo ibisengesho ryagerayo Imana yitwa ngo uri uri zedi, oya. Umwuka atanga icyo twari tugendereye kuvuga. Niyo mpamvu n'abantu bakumva nabi uri gusenga, bye kukugusha, umwuka arabigorora. Imana ibahe umugisha, bitume wicara imbere y'abantu udashaka kubumvamwo amakosa, ahubwo ushake kubigiraho kugira ngo utoze ubwenge bwawe kubaha Imana no mu gihe havuze abandi batari wowe. Yesu abahe umugisha. Rero aba banikora bwa mbere ntibemeraga Kristo Yesu, ariko kandi baramuhamyaga. Iki kintu ndagira ngo mucyumve. Hari ibintu biranga abatizera. Pawulo yandikiye Timote, yaramubwiye ngo mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe birushye. Aravuga ngo abantu bazaba bikakaza. Ibya none biriho, si ngombwa kubitindamo. Kabiri, bazaba birarira, urabizi. Gatatu, bazaba bakunda imiya. Icyo singitindaho, nacyo ni ikintu gisobanuka. Aravuga ngo bazaba ari indakoreka, bazaba bakunda iby'isoni nke. Aravuga ijambo nari ngendereye, aravuga ngo bazaba bafite bazajya bavuga Imana, ariko bihakane, bazaba bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Kugira ishusho yo kwera ni ukuvuga ibyo kwera. Guhakana imbaraga zo kwera ni ukutera imbuto zikwiriye abizera. Rero uyu muntu ni ishusho iri direkte n'Abanikorayiti. Guhakana Kristo kandi bamuhamya bisobanuka gute? Baravugaga ngo Yesu ni uw'umwuka, ntabwo yigeze abaho yambaye umubiri. Baravuga ngo niyo mpamvu abakwiriye kurya ndakwiriye kugira ibyo murobanura. Aravuga ngo abanywa inzoga muzinywe. Aba Efeso baragenda banywa inzoga, inzoga zibakoresha n'ibindi byaha by'ubukubaganyi, kugera ubwo abantu batangira no guta agakiza, umwimerere w'agakiza. Mbibutse ko umuco n'agakiza biratandukanye. Umuco ni ihuriro ry'imigenzo y'abenegihugu runaka, iyo babihuriyeho barabiziririza n'imihango. Rero agakiza ni imirimo duhabwa nuko twakijijwe, ariyo y'ubukristo. Niyo mpamvu mbabwira ngo biratandukanye, ariko nabyo byakitwa umuco ariko w'ijuru. Impamvu rero bidafatwa nk'umuco bigafatwa nk'ubukristo, bikitwa ubukristo, nuko igihugu bikomokamo kitaboneka inaha ngaha. Ariko kandi n'abaziririza abakora iby'ubukristo babikorera mu gihugu cy'abandi. Niyo mpamvu ab'isi batabyumva. Ariko ndagira ngo nkubwire bitewe n'iki, nuko Pawulo arabivuze. Aravuze ngo ntidukirana n'abambaye inyama n'amaraso n'imubiri. Aravuze ngo dukirana n'abatware. Bwa mbere, umutware ni umuntu ufite imbaraga zikora ibigaragara ariko zo zitaboneka. Gutwara ni ijambo ry'ikinyarwanda. Abantu bose uyoboye ubatuma aho ushaka, ubabwira gukora ibyo bashaka. Mu gihe bari kubikora hagaragara imbaraga zabo, ariko mu by'ukuri si zo zibateye kubikora, bitewe n'uko batumwe n'umuntu ubatware, yabatumye gukora icyo. Niyo mpamvu byitwa ubutware. Hari ubutware bubiri bw'umwijima, hakabaho n'ubutware bw'umwuka wera. Ubutware bw'umwuka wera muri kimwe, abakunda kudukurikirana murabizi, twaganira ijambo ry'Imana, kubyarwa n'Imana. Nabahaye ibice bitatu umuntu abonekamo. Umuntu uriho ugaragara aboneka mu mubiri, ari we amaso yacu abona. Kabiri, akaba umuntu w'ubugingo. Gatatu, akaba umuntu w'umwuka. Umuntu w'umwuka nicyo twita intekerezo zacu, ari we unayobora kamere. Umuntu w'ubugingo, murabizi umuntu w'umubiri, umubiri arapfa tukajya gushyingura, uwo nguwo akagenda. Ariko uw'umwuka ntaba yapfuye, arimurwa akagenda. Niyo mpamvu abapfa bose burya ntabwo baba bitabye Imana, kuko hari n'abiyahura. Ntabwo ari uko Imana ihamagara, ahubwo uguhamagara kw'Imana ni ukwemera gukora ibyo iguhamagariye gukora. Naho gupfa ni ukwimurwa, baba bimutse bagiye ahandi. Rero uyu muntu w'umwuka agomba kuba
umuntu ugirana isano n'ubushake bw'Imana, noneho mu mikorere ye agakora ibihuye n'ubushake bw'Imana, kuko ayobowe n'umwuka w'Imana. Rero za ntekerezo ze zibyarwa n'Imana, ubugingo bwe bugahura n'ubwa Kristo, akabaho ayoborwa n'ijambo ry'Imana. Uku kuyoborwa n'iri jambo nibyo Bibiliya igaruka ikavuga ngo ni ukuyoborwa n'umwuka. Yabitanzeho urugero, iravuga ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Mu gihe wowe ukiri gushaka ibimenyetso uvuga ngo nabwirwa n'iki ko ari ijwi ry'Imana cyangwa ijwi ry'umuhanuzi, iyo ubyarwa n'Imana umenya ijwi ryaso. Iyo ukiri mu isi ukunda ijwi ry'abisi. Ikintu kikumenyesha ko uri uw'isi urayikunda, n'ikintu kikumenyesha ko uri uw'ijuru ukunda ijuru. Rero icyo ukunda kuruta ibindi nicyo ubyarwa nacyo. Uyu mwanya ufite uburenganzira bwo gukunda isi, ariko kandi ukaba uhisemo kurimbuka. Ufite n'uburenganzira bwo gukunda ijuru, ukaba uhisemo kubabara mu isi, ariko kandi Imana ikaguha imbaraga muri wa mubabaro zitwa amahoro, ukabaho wishimye ariko ibyishimo bitagaragarira abandi. Imana iguha umugisha. Rero aba banikora uburyo bahakanaga Kristo kandi bamuhamya, bazanye ibisindisha mu itorero. Uyu munsi murabizi abantu barababwira ngo imibiri yanyu ikeneye alcohol, n'abantu bari kunywa ibisindisha, ariko ikintu cyose gihindura ubumuntu kiba kigukuye mu ntego y'Imana yakuremeye. Urakoze. Hanyuma bazanye ibisindisha mu itorero. Ikindi cya kabiri, bapirata impano z'umwuka wera. Abantu batangira kwigana ubuhanuzi butabarimo. Uyu munsi iyo shusho irahari, ntabwo ari none kubyigaho. Ikindi cya gatatu, bazirura ibizira, bambara imyambaro itari yemewe, bakora ibyari ibizira. Ikiriho kiduteye ingaruka mbi ni uko amahame, amadini agenda akereya aturuka ku myemerere y'Abanikolayiti. Ndabibabwira nshize amanga, sindi bwisegure kuri icyo. Amahame, amadini menshi agenda akereya aturuka ku myemerere y'Abanikolayiti. Hari amahame azirura ibyo kunywa, hari abiziririza, ariko ibyo byose bihuriraho n'agakiza. Umuntu wabyawe n'Imana abwirizwa n'umwuka ibikwiriye. Hari abaziririza imyambaro, ari usoma Bibiliya akayitwara bihabanye, ko iyi impano z'umwuka zamaze gupiratwa. Kuzipirata ni ukuvuga kuzikoresha atarizo, ugakoresha ibintu bitari umwimerere, nta mwimerere w'ibyo ukora. Uko ni ugupirata impano za mwuka wera. Ntibiba bivuze ngo ntiwazigeze cyangwa se warazigeze. Wapirata impano za mwuka warigeze gukorana n'umwuka ariko ukaba utagikoreshwa nawo. Wanapirata impano z'umwuka utarigeze gukoreshwa n'umwuka, utarigeze unabyarwa nawo. Ibyo birashoboka rwose, kandi ibyo ukoze ugatomboza bikaba byagwaho 100%. Ikindi cya kabiri, wanakorana n'imyuka mibi ukabyitirira umwuka w'Imana. Abanikora barabikoze, ariko harimo nk'Abakristo mu itorero rya Efeso bagenzuza imikorere y'Abanikora, bakayigenzuza ibyanditswe byera. Imana ishimwe. Bareberaga mu byanditswe bakabona bakora iyi mirimo yitwa yo kwera, ntibagira imbuto zo kwera. Barangije baravuga ngo ubwo mufite imirimo ihakana ibyo muhamya, mubaye abadafatikanyijwe natwe ku byo kwizera. Murabizi mu gihe cya none buri muntu wese akereya idini ashaka kugera ku ntego ye. Idini means what? Idini ni ukuvuga imigenzo, amahame n'amategeko. Icyo nicyo cyitwa idini. Itorero ni iki? Murabizi iwacu mu Rwanda dufite uburyo tujya tubivuga mu gitabo igazeti ya leta igenga imiryango itegamiye kuri leta n'ibindi bigo runaka. Ifa igeze ku idini yagabanya kabiri. Iravuga ngo ni amadini n'amatorero. Ubwo iyo tuvuze twebwe mu Rwanda amadini tuba tuvuza abatizera Kristo, hanyuma iyo tuvuze amatorero tuba tuvuza abizera Yesu. Ariko mu buryo bw'umwuka tuba tutarakaba itorero muri iyo migenzo n'imihango, kuko hari abo twirirwa turwana ngo imisatsi, amapantaro,
ntimukambarane n'abagore, ntimukambarane n'abagabo. Ntabwo ari ipantaro. Abazi n'amateka, umugore niwe wambaye ipantaro bwa mbere ku isi. Si icyo nshaka kubigisha, kuko iyo myambaro tutambitse umutima, ndagira ngo mbabwire ko umwambaro wa mbere n'uw'agakiza uturuka mu muntu. Iyo utarambika umutima ucira imanza n'abatambitse umubiri. Kandi hari ibintu mujye gushakira inyuma bidakwiriye kuba bihari. Ni gute umuntu wa kamere adakora imirimo ya kamere? Murajya guhana kamere ko yakoze imirimo ya kamere, aho kugira ngo mwigishe kamere kubyarwa n'umwuka. Rero niko n'abanikora babigenzaga, bahanaga ikosa ribaye, ntibahuguraga abantu babarinda kuba mu makosa. Niba wumva uri mukuri, icyo nshaka kukubwira ni kimwe: menya uburyo umuntu wa kamere agomba kuba adakoze imirimo ya kamere, nuko abyarwa n'Imana. Kandi niwigisha uruhande rw'umujinya w'Imana, uzaba ubahisha imbabazi, uzatera abantu kuba impunzi bahunga Imana aho kugira ngo bayihungireho. Ngaruke, abanikora nabo batumaga abantu bahunga Imana, kuko batangaga uruhande rw'umujinya w'Imana, ntibibuke imbabazi. Ndagira ngo nkubwire ko umuntu wese uri mu isi, mu ruhande rw'umujinya w'Imana n'uwo gupfa. Umuntu wese uri mu isi, mu ruhande rw'umujinya w'Imana uri uwo kurimbuka. Ariko umuntu wese uri mu isi, mu ruhande rw'imbabazi z'Imana waracunguwe. Ndagira ngo icyo cyumve. Ese uzi neza ko uwo mwambaro nawe ari ingaruka y'icyaha? Iri koti nambaye ni ingaruka y'icyaha. Abanyaburayi murabizi ko aya makarovanti yaje kugira ngo afate amashati imiyaga yacaga ibipesu. Nicyo karavanti zibereyeho. Amakoti muzi ko yari imyenda y'imbeho kubera ubukonje bw'abanyaburayi. Uyu munsi twabifashe nk'igisirimu, kandi kwambara bije nyuma ya Adamu amaze kwambara ubusa. Umuntu w'Imana ntabwo yari ari kuri ibi ngibi. Umutima wari ufite umwambaro uhisha ubwambure bwo ku mubiri, ariko wowe ukireba ubw'abandi, hari igihagarara abanikora bangije. Rero icyo nshaka kugeraho ni iki. Ndababwira, iki gice kiravuze ngo iki kiganiro gisobanura iki, tugenderera iki, ni gute waba umuntu ushyitse muri Kristo Yesu. Kandi dufite intego nonaha ivuga ngo kuba umukristo ushyitse ku gihagararo cya Kristo, bwa mbere ni ukubaho udacira abandi urubanza. Icya kabiri, baba bakwiriye kurucirwa baba badakwiriye kurucirwa, ntabwo ukwiriye gucira abantu urubanza, kuko Kristo wabambiye igorogota ntabwo aravuza impanda. Agakiza k'Imana karacyahari, turakizera, abizera baracyabyarwa n'ijambo ry'Imana. Shiri urubanza wimushinja ibyo kurimbuka, kandi ubuntu bw'Imana bugihari. Ikindi cya kabiri, gukora iby'Imana ishaka. Gukora iby'Imana ishaka ni iki? Harimo kwirinda ibyaha, gusebanya. Noneho icya gatatu ngira ngo ntindeho, kwirinda kwifatikanya n'abatizera. Nigeze n'abandi kuri TV imwe mu gihugu cyacu hano mu Rwanda, nigisha kugira itandukaniro, kuba umukristo ufite itandukaniro n'abatizera. Umuntu umwe aza kuza kumbaza, arambaza ngo ese ko mama atizera musige, ko data atizera sinzongere kubana nawe? No, kuba umwizera ntibisobanuye guta abatizera mu bana, ahubwo kuba umwizera no kugira itandukaniro ryawe nabo ni uguhabana, ni ukugira itandukaniro mu mirimo bakora. Utiyihe mirimo? Kubw'imirimo yo kwizera hari ibyo tubujijwe ku bwa Kristo. Kubireka niko gutandukana nabo, ahubwo kubareka siko gutandukana, ahubwo kureka ibiteye isoni byabo. Hari ibintu bikunda kubaho mu isi, kugeza kuri uno munsi isi iri gutwarwa n'ubusambanyi kuruta ibindi. Ubusambanyi no kumena amaraso mu isi nibyo bintu biri kugenda birenza urugero, ariko kandi biri mu ntego ya gatandatu ya Illuminati, mucyo bise to reduce people, tugabanya abaturage. Ibyo kubakoresha nibyo byaha harimo kugabanuka, tuzabikurikira wenda ubutaha. Icyo nshaka kuvuga ni iki: hari abantu batagera mu kazi kubera inkomyi. Wajya mu kazi bakagusaba gukora imibonano, wowe guhita uvayo udasambanye, nibyo Imana iguha umugisha ko watsinze. Ariko ndagira ngo nguhe iki kintu, aho kugira ngo ujyeyo wiyirukane utavuze impamvu igukuyeyo, wajyayo ugasobanura impamvu ituma utazahakora. Uko niko gutsinda kandi niko guhamya, kuko ubundi byose ni ugutaha. Ari ukubona akazi bakubangamiye ukiyirukana, ari no kutanga impamvu bangamiye ukiyirukana, byose ni ugutaha. Ariko itandukaniro mu byo guhamya Kristo nuko bazavuga ngo yari umukristo yatashye kuko yanze gusebya Imana yizera.
Imana iguha umugisha. Rero nubaho mu buzima bushyira Imana imbere, izajya ikurinda imitego nk'iyo. Impamvu muhura n'iyo mitego mu mikorere, bwa mbere nuko mutuye mu isi, ariko bwa kabiri nuko ujya kudepoza utajyanye na Kristo. Gatatu nuko ugenda umuco wawe ntiwari urimo ubukristo, bakubona muri iyo shusho. Ariko nugenda ufite iyo shusho, nuzabikubwira azaba ari cya gikenya, ariko azaba azi ko bitazakunda. Ndagira ngo mbabwire, ijambo ubukristo rituruka mu gihugu cya Siriya ya none. Niho hari itorero mujya mwumva Bibiliya ivuga ryitwaga muri Antiyokiya. Abakristo baragendaga, abantu bababonye baravuga ngo abangaba dukurikije ingendo n'imyitwarire ni abakristo. Nkwifurije kugenda uburyo bugaragaza Kristo muri wowe, bigatuma bakwitirira imirimo ya Kristo. Imana iguha umugisha. Rero aba banikora nicyo bakoze. Impamvu nari mvuze kuri iki kintu ndacyakibuka, nihuta nkagera hafi ngasenga. Impamvu navuze ngo akenshi bagendera ku migenzo y'abanikora, hari amadini atemerera abagore kuvuga mu rusengero. Aba banikora baragikereye kurinda kigera mu itorero ry'Abakorinto, bagendera ku murongo Pawulo yavuze ngo umugore nasenga ajya asenga atwikiriye mu mutwe. Kabiri, ntavugire mu itorero nakenera kugira icyo abaza, ajya kibariza umugabo mu rugo. Korente ni ijambo ry'ikigiriki bavuga ngo ni ugusambana. Ariko gusambana, apana gusambana gusa, nuwangiritse bitewe no gusambana. Iyo tuvuga Abakorinto, biravuze ngo ni abasambanyi bangiritse kubera iyo mirimo. Rero bari Abakorinto nyine, kuko umudugudu wari wariswe Korinto. Biyogosheshaga bisobanuye iby'ubusambanyi bwabo. Pawulo ahageze aravuga ngo mujye musenga muteze, kugira ngo mugire igitandukaniro n'abanyamahanga. Kabiri, ategeka ko bazajya baza gusenga umugore azanye n'umugabo. Noneho muri kamere y'abagabo murajya mwihanganira abagabo, ntabwo ari bose ariko akenshi la majorite abagabo ntibakunda gutegereza, burya bakunda ibintu byihuse. Gutegereza biratugora, mujye mwihangana, gutegereza bigora abagabo cyane. Ni nayo mpamvu ngira ngo ahari Imana yaduhaye promotion kugira ngo tujye turambagiza, twe kurambagizwa. Ntabwo twari kuzategereza ngo bikunde, twe baradutegereza. Imana ishimwe. Rero abagabo bararambirwaga, umugabo akajya mu iteraniro atajyanye n'umugore. Ariko kuko itegeko ari ukwicarana, umugore yagira mu muryango agahagarara ashaka aho umugabo yicaye, umugabo yamanika agatoki akabarogoya umwigisha. Noneho umugore yamara no kwicara agatangira kubaza umugabo ngo basomye hehe. Abagore bagatangira kuvugira mu iteraniro. Ntabwo ari uko Pawulo yababujije kuvuga adashaka ko bazavuga, ahubwo nuko mu gihe baje nyuma y'umwigisha batari bakwiriye kugira icyo babaza kuko batatangiye amateraniro. Icyo rero nababwiraga ngo abanikora bwa mbere bagiye baca ibyiciro mu bantu. Kandi iyi strategie mwibuke ko yakozwe n'umwami Yerobowamu. Yaravuze ngo Abisirayeli mureke bahure, ariko ntimuzabemerere bahuza. Mu yandi magambo, mureke bahurire mu madini, bahurire mu matorero, ariko ntibahuze kwizera. Rero impamvu nabivuze iki kintu, ntabwo dukwiriye guhuza insengero. Oya, ntabwo dukwiriye guhuza amadini. Idini ni amahitamo, hanyuma agakiza ni ugucungurwa. Agakiza rero ni ugucungurwa, idini ni amahitamo. Ushobora gucungurwa ugahitamo, ushobora no guhitamo utaracungurwa. Ariko ikiri cyiza, aho kugira ngo uve mu idini ujya muri Kristo, wava muri Kristo ujya guhindura idini. Rero ikintu cyatugoye nuko mbere yuko tubanza muri Kristo twabanje mu idini. Rero imigenzo y'abanikora iragendera kamura. Ariyo mpamvu nashatse kukubwira ngo kuba umukristo uri ku kigero cy'igihagararo cya Kristo, bwa mbere nuko udahanga amaso umwana w'umuntu, kuko umuntu yuzura ururimi rw'umwuka akaruvuga. Uretse ko si umwuka wera, ntabwo najya kuvuga ngo ntabwo mbizi, ntabwo ari we. Avuga ururimi ariko ejo akagucira igicu. Umuntu arabwiriza ariko ejo agakora ibyaha. Rero ntukwiriye guhanga amaso umuntu mu gihe cyo kwizera, ukwiriye kumwigiraho ibyiza yakoze, ariko ukaba uri oriente kuri Kristo Yesu, kuko ikintu idini ridukorera rikwigisha Kristo, ryarangiza rikagukingiriza rikakwigisha ko kugira ngo ugere ku Mana ari ukunyura mu idini ujya ku Mana.
kandi Kristo Yesu ari direct, ntabwo ari indirect kuri twebwe, ari direct kuri twebwe. Ikirenze icyo, idini ntiriba muri twebwe ariko twe tuba muri ryo. None ikintu gitangaje, Kristo aba muri twe natwe tukaba muri we. Rero idini ntibishobora ko riba muri twebwe, iyo ribaye muri twe riradutwara. Ariko icyo Imana ishaka ni iki? Nuko tuba muri Kristo nawe akaba muri twebwe, noneho tukajya mu idini kubyarira Imana bizera, kugira ngo dufate abantu bayobotse imigenzo n'imihango y'isi, tubabyaza ubutumwa bwiza, tubereka ijuru aho abera basiganirwa kujya. Rero Imana ibaha umugisha. Ariko Pawulo yandikira aba Efeso mu gice cya 6 dusomye, yarababwiye ngo mumenye abo dukirana nabo. Bwa mbere ntabwo bambaye inyama n'amaraso. Wowe ureba umuntu mubanye, ukareba umuntu mubanye nabi, warayobye. Nta nubwo ari Imana yaguhishuriye umwanzi, kuko uracyari kumushakira mu mubiri. Menya ko umwanzi wawe ari Satani, niwe mwanzi w'Imana. Kandi kubwo kwizera uhise uba umwanzi we direct. Sinanakubwiye ngo ushake ubushuti nawe ntagira urukundo, ntabwo azigera gukunda, n'urukundo rwe ntiturukeneye. Urukundo rwa Kristo ruraduhagije. Imana ishimwe. Rero ukimara kuba uwacunguwe, ukimara kwizera, bwa mbere waje muri fight mu isi, waje kurwana. Niko Yobu yavuze, yaravuze ngo wabyawe n'umugore arama igihe gito. Akurikiza irya kabiri aravuga ngo ariko nacyo cyuzuyemo umubabaro. Bwa mbere umubabaro uza mu byiciro bitatu. Hari umubabaro Imana iguha. Iyi Imana ikubabaje ibishaka iki? Ibishaka gukangura ibyiyumviro byawe byo kwihangana. Ikubabaza kugira ngo umenye kwihangana. Niwihangana ukazagera mu mubabaro wa Satani, uzawutsinda kuko wahuye n'undi mubabaro. Kabiri, hari n'umubabaro wa Satani uza kugira ngo ugutere gutuka Imana, ubu umuntu utizera, ucogore mu byo guhamya Imana. Gatatu, hari n'umubabaro umuntu yizanira bitewe na capacity intellectuelle, uko utekereza, urugero rw'imitekerereze yawe rugutera imibabaro. Kabiri, iyo mibabaro uterwa nawe, uyiterwa n'uburyo ukemuramo ibibazo. Hari abantu bakemura ibibazo nabi bikababyarira ingaruka, mukabyitirira Satani, kandi Satani nta bushobozi agira bwo kurema ikintu kirwanya umukiranutsi. Akoresha intwaro ufite ariko watwaye nabi. Rero Satani ntagira itangiriro nta n'iherezo, ni imbohe iri mu kaziga, afashwe n'ibiganza by'ububasha bw'Imana, akingiranwe n'ubushobozi bw'Imana, akoresha intekerezo zawe iyo waziyobeje. Rero icyo Imana ishaka ariko kubyarwa n'Imana ni ukugarura za ntekerezo, ugatekerereza muri Kristo, ukabyarwa nayo. Aho niho kurwanira mu mwuka. Ndagira ngo nkubwire, Pawulo yandikira Abagalatiya, Galatiya ni mu gihugu cya Usi, aho bita Assyria, niyo Turikiya ya none, ariho hari itorero bita Laodikiya, cyangwa se na Pergamu iboneka mu byahishuriwe Yohana. Niho i Galatiya abandikira mu gice cya 5:15 yarababwiye ngo niba mubeshwaho n'umwuka mujye muyoborwa nawe. Mu yandi magambo, niba turwana intambara z'umwuka, egari ko nibidutera ari umwuka, niba ibidutera ari umwuka, egari ko natwe dukwiriye kuba umwuka. Rero icyo abanikora batashakaga ni ukumenya ibanga ry'umwuka. Aricyo cyatumye bavuga ngo ntabwo Yesu yari yambaye umubiri. Yohana bandikira mu rwandiko rwa mbere, Imana ishimwe, yarababwiye ngo uwo twirebeye n'amaso yacu, intoki zacu zikamukoraho. Haleluya. Aravuga ngo uwo twabanye amatwi yacu yaramwumvise. Aravuga ngo uwo mbabwira yari ijambo ahinduka umuntu, yambara kamero k'umuntu. Aravuga ngo umugaragu ndetse w'imbata. Impamvu abahaye ubu buhamya, ari guhamya ko Yesu yatsinze intambara z'umubiri nawe yambaye umubiri. Ari guhamya ko impamvu Yesu atangwa ibisindisha, umubiri warabishakaga ariko arabinesha. Niyo mpamvu ari kubwira aba Efeso ngo twamukozeho. Uwo Kristo rero yabayeho, Imana ishimwe, yambaye umubiri kugira ngo abe ishusho y'Imana mu buryo bw'imbabazi, ariko kandi aze gucungurira Imana Data wa twese, kugira ngo n'abari mu mubiri baneshe intambara babihawe no kwizera Kristo wazitsinze. Imana ihabwe icyubahiro. Rero anabandikira yarababwiye ngo bana bato. Niki gitumye abita abana bato? Nuko abonye aho bageze bakwiriye gufatwa amaboko, akabatoza inzira bakwiriye kunyuramo. Pawulo asiga aba Efeso yarabwiye ngo mbasigiye umuyobora. Abasigira Timote. Abize teolojiya barabizi ko Timote yayoboye itorero ryo muri Efeso.
n'uyu munsi biracyateza abantu impagarara mu mitima ngo siporo ni icyaha. No, ntabwo siporo ari icyaha, ahubwo zikozwe ryari, zikozwe gute, zikorewe hehe? Nicyo kibazo Timote yagize, kuko yabyukaga muri siporo igihe cyane batura, igihe cy'amateraniro akaba ari muri siporo. Abakecuru bamuhuguye baravuga ati nyaboneka Timote, bo bamuhugura bamubwira ngo bireke. Icyo kintu kijya kigora bashiki bacu bakiri batoya b'urubyiruko, abana bakiri urubyiruko, babwira ngo iki cyihorere. Ntabwo kamere itozwa gutyo ngo izakure, kuko gukubita kamere bibyutsa uburakari bwayo, ariko kuyirera bituma igenda yakira ineza iturutse mu bandi. Kamere irarahurirwa, kugira ngo watse itara muri kamere nuko ukoresha umuriro waka muri wowe. Rero iyo ugiye gukubita kamere ngo itange urumuri ntarubamo, ahubwo yirahurira urumuri rwakumurikiye, nayo nirangiza icana. Nicyo Paulo yakoze. Abakecuru babwiraga Timote ngo bireke, agahita yandika urwandiko akabwira Paulo ngo abakecuru binaha baransuzugura. Paulo nka nyoko, bituma Timote agenda agira ikibazo. Paulo aravuga ngo reka kwitoza kubaha Imana, ntabwo kwitoza kubaha Imana ishimwe. Rero izo mpinduka zigenda zigora abakristo, ukibaza nuko ntakijijwe, ntakizwa. Umuco se ni idini rimubamo ni ibiki? Buri muntu wese agira imyemerere ye, ariko icyo nshaka kukubwira nonaha ngera ku musozo ngasenga, ni ukumenya ko tutarwana n'abanyamubiri. Ubu wakubwiye gutyo si urwana nawe. Hari Satani ishaka kugira ngo idegrade ibyo wizera. Uyu mwanya intambara zawe si iz'umubiri. Paulo avuze iyi myuka mibi, aravuze ngo ni imyuka itegeka iyi si y'umwijima, niyikereya urugomo n'ububi bw'abantu batuye muri ino si. Kabiri, itegeka abatware b'imyuka yo mu kirere. Iyo myuka Daniyeli yahuye nayo ifata ibisubizo bya Daniyeli. Gatatu, ni imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Wakibaza hari ijuru ribamo imyuka mibi? Iri juru ku ntangira mbere Satani ataramanuka cyitwa Lucifer, light fire, urumuri rw'umuriro, akiyoboye kuramya no guhimbaza, yaririmbaga amajwi ku buryo Imana yanezezwaga n'ibigwi bayivuze mu ndirimbo, kuko kuramya Imana ni ukuvuga Imana uko iteye n'uko iri, biguhesha guhishurirwa. Imana ishimwe. Rero Satani akiririmo n'ibyo yayoboragamo kuramya no guhimbaza. Ryari ijuru ry'umwidagaduro mu gihe cyo gucogora kwa Satani. Ibi tuzabigarukaho mu rugendo rw'umukristo, nibwo tuzamenya byatewe n'iki. Mu gihe Satani atawe mu isi, muribuka amagambo abamarayika bavuze, baravuze ngo wasiwe ugushije ishyano. Ariko hasigaye abamarayika batari ku ruhande rw'Imana, batari no ku ruhande rwa Satani. Hari abamarayika bamanukanye na Satani, abo tubita demons. Hari n'abamarayika basigaye muri iryo juru batari ku ruhande rw'Imana, ntibari no ku ruhande rwa Satani. Niyo myuka izerera mu kirere ariko igataha muri iryo juru. Paulo yabwiye Abaefeso, iryo juru rero bamarayika twita devil, ba sekibi batuyemo, bahora bameze nk'abaca imanza, bahora bameze, abo ngabo batanga impano zo kuvuga mu ndimi. Wavuga mu ndimi ukagira ngo ni umwuka wera. Abo ngabo bashobora kugutitiza. Wavuga ngo umuntu ubona izo mpano n'indi. Impano z'umwuka wera zikuriho, bwa mbere ikintu zigaragaza iyo zituruka ku Mana, utsinda icyaha. Niba ufite impano z'umwuka wera ariko ukaba udatsinda icyaha, iyo myuka mibi ikorera muri wowe. Niba ufite impano z'umwuka wera ukaba utagira urukundo, iyo myuka niyo yakugabiye izo mpano. Niba ugira impano z'umwuka wera ukaba udatinya icyaha, udatinya Imana, niyo myuka kuko niyihangara Imana. Muzakunda gusoma ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana ibikorera kugira ngo igaragaze ko ariyo ikiranuka. Ikiranuka gute idafite abayishinja gukiranirwa? Ntabwo ari Satani ushinja Imana, niyo myuka mibi, ariko nayo izashyirwa munsi. Ni nayo mpamvu mujya mwumva Bibiliya ivuga ngo ijuru rizazingwa nk'impapuro, isi nayo izarimbuka. Ikizatera isi kurimbuka nuko ituwe n'ababi. Ikizatera ijuru kuzingwa nuko Imana iryicaranyemo inzigo yo guhora umujinya w'abo banzi b'Imana.
reka dufatikanye rero dusenge, ariko aravuga ngo hari ikintu kizatuma munesha, nuko muzambara intwaro zose z'Imana. Imana ishimwe. Uzambikwa nuko wamenye ko ukwiriye kurwana intambara y'umwuka, uzambikwa nuko wabyawe n'umwuka, kubyarwa n'umwuka, kubatizwa mu mwuka no kuzuzwa umwuka n'ibintu bitandukanye. Igihe wizeye ko Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ubu byawe n'umwuka. Kubatizwa mu mwuka ni igihe uhawe ibihe byo gusabana n'Imana, ubu batijwe mu mwuka. Noneho kuzuzwa umwuka wera, umuntu yuzuzwa umwuka wera kugira ngo anyure mu biteye ubwoba. Rero ibindi ni impano z'umwuka wera. Imana ibahe umugisha, kandi kubw'uyu mwanya niba ukunze kubana natwe kugira ngo ujye wakira ijambo ry'Imana, wakora subscribe kugira ngo ijambo ry'Imana rikugerereho igihe, kandi bera b'Imana mwifuze kubana n'abantu bose amahoro kugira ngo impanda ya Kristo izavuge mukiri maso. Imana ibahe umugisha. Niba warizeye, wamfasha tugasengera abatizera. Ariko niba wari utarizera Kristo, wamfasha tugasengera ubugingo bwawe tukabukura mu rwobo rwo kurimbuka. Kandi niba wari waracogoye, uyu mwanya watakira ubugingo ukabwira Imana ngo ngera umfate ukuboko umpagarike aho nkwiriye kuba mpagaze. Reka dusenga n'Imana dusengera abatarizera. Wasubira mwiri jambo uti Mwami Yesu, ni wowe ushoboye. Niyo mpamvu watsinze urupfu ukanesha na kuzimu. Umaze kuzuka, wazukiye abera bose kugira ngo uzakwizera azanesha urupfu na kuzimu. None uyu mwanya ndakwizeye, kura ubugingo bwanjye mu gitabo cyo kurimbuka, nanjye mpinduka umuraganwa nawe kubw'isezerano ryera. Ni mu izina rya Kristo Yesu, amen. Reka ngufashe dusenga Imana. Mana data wa twese, Jehova Tikeno, Imana gukiranuka kwacu, Imana isumba byose, Imana ikinga umwuka w'ibiriho bigapfa, yawurekura n'ibipfuye bikazuka. Imana yahanitse ijuru idafashijwe n'umuntu, ikadendeza inyanja nta kindi. Imana yiremera itagishije inama cyangwa ngo abandi bayivuguruze ngo urakora iki. Imana yifatira umwanzuro ikagera ku cyo ishaka gukora. Turaguhimbaje, tuguhaye icyubahiro. Uyu mwanya akorera mu mitekerereze yacu kugira ngo uhindure umubiri kuba uwera, ubugingo bwacu bube buzima buzuranwe na Kristo. Turabigushimiye kubw'ubuntu bwawe. Impanda nivuga uzakingurira amatwi yacu kumva kugira ngo ijwi ryacu rizarangurure tukwitaba. Ni mu izina rya Kristo Yesu, amen. Imana ibahe umugisha kubwo kwizera Kristo Yesu, amen.